reka twizere ko mumeze neza cyane mwese mukomeje gukurikira TV eyi aho muri hose abari hano mu rwanda bari muri kongo abari mu burundi tanzania uganda ndetse n'ibindi bihugu bituranye n'u rwanda abadukurikiye bari hanze ya afurika abari i burayi abari muri aziya abari muri amerika ndetse n'ahandi hose hatandukanye twizere ko bimeze neza cyane muri uyu mwanya nje kugira ngo tuganire ku makuru agezweho ariko agenda avugwa hirya no hino by'umwihariko mu burasirazuba bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo by'umwihariko ahari kuvugwa umutekano mukeya umaze imyaka myinshi rwose turaza kugaruka kandi kuri izi ingabo za sadec ndetse na efrdc aho n'ubundi bakica umuriro ku mutwe wa emu makumyabiri na gatatu uri hariya rwose muri saa zuba bwa kongo kuri uyu wa gatanu rero tariki ya cumi n'icyenda mutarama bibiri na makumyabiri na kane n'ubundi gisirikare cya repubulika demokarasi ya kongo gifatanije n'ingabo za sadek bakomeje nubundi bitero by'indege ku birindiro bitandukanye bya em makumyabii a gatatu muri masisi no muri irijoro muri iri joro rwose ngo bakaba bamaze kunyanyagizamo amasasu dore ko ubusanzwe ngo izi ndege za suko bari kwifashisha ngo zikunze kuza kurasa mu gihe cy'ijoro mu gihe cy'ijoro rwose ni amakuru aturuka hariya muri congo nibwo zikunze kurasa ndetse ni niyo bari kugenda bifashisha no mu kanya gashize rwose ibisaso byari bikivuga indege zirasa mu birindiro bya emu makumyabiri na gatatu niyo makuru ndi guhabwa amakuru atangazwa n'abanyamakuru begereye guverinoma ya repubulika ya demokarasi ya kongo bavuze ko igitero cy'indege kibasiye ibirindiro by'ingeshya mpamvu ya makumyabiri na gatatu ni mu ifamu bita esipuwari muri teretwari ya masisi ni hafi n'ubundi y'uruganda rwa foromaje ruri ku muhanda saa ke kishanga abantu bazi hari muri kongo ahantu hari uruganda rwa foromaje rwose niho ibi bitero biri aya makuru kandi akomeza avuga ko hari n'ububiko bw'intwaro bwa emu makumyabiri na gatatu bwa Senwe muri ibyo bitero hari ububiko bw'imbunda rwose bukomeye cyane bwa emu makumyabiri na gatatu bwa Senwe nibisasu indege zagiye zohereza n'ubundi kuri ibi birindiro bya emu makumyabiri na gatatu ihuriro rero ariyence furere congo ryemeje ko guverinoma ikinshi asa n'iyongeye gukoresha dorone za za ch4 zirasa ku bushake n'ubundi izi ngizi ngo zarashe ku bushake ku ngo z'abaturage ndetse iri huriro ryashyize ntagaragara ifoto y'inyubako ndi kubibona rwose yasenywe senkwe iri huriro ryongeye gushimangira ko n'ubundi butumwa bwa leta ya kongo bwakiriwe kandi bwazasubizwa kinyamwuga ibiteruro byo kuri uyu wa gatanu bije bikurikira ibyo ku munsi hejuru wa kane washize birumvikana tariki ya cumi n'umunani mutarama bibiri na makumyabiri na kane aho noneho ibirindiro bya emukunyari na gatatu biherereye ahitwa misekera byarashweho amabombe menshi eee byarashweho amabombe menshi n'indege ndetse hari si indege gusa ko hari n'imbunda barashishaga zishinze bakoresha mu buryo busanzwe bivuga ko izi mbunda rero zarasaga kuri ibirindiro n'umuringo zishinze ahantu hitwa muri sacye hariya muri sacye rwose niho izi mbunda zishinje bazishinze ibi kandi bikomeje bikomeje kuba nyuma y'urupfu rw'abasirikare babiri bakuru ba emu makumyabiri na gatatu mwagiye mubyumva aya makuru rwose baherutse kwishyurwa mu gitero umuvugizi wa emu makumyabiri na gatatu meja willingoma yise n'ubundi ibitero igitero cy'ubugwari ngo kuko aba bantu baticiye ku rugamba ahubwo batezwe igico bagiye kuganira n'abaturage muri congo rero mva ko bitoroshye by'umwihariko umutwe wa emu makumyabiri na gatatu ntabwo worohewe ntabwo worohewe kuko bari kuburasaho cyane bari kuburasaho cyane ku munsi wo hejuru ibitero rwose simusiga aho indege zarasaga mu birindiro byabo uyu munsi ntabwo nuko byagenze ndetse n'ububiko bw'imbunda bwa makumyabiri na gatatu ntabwo bwarashweho bumva zangiritse buri wese ari kwibaza ese n'iki kiraza gukurikira emutiyeni gatatu se yaba irangiye byaba ese bafite ubundi bubiko bw'intwaro turaza kumenya amakuru wenda ku munsi w’ejo hejuru tuzamenya aho bihagaze dore ko no muri iri joro kurasa na ko kuracyahari umutwe wa m makumyabiri na gatatu uracyaraswaho n'indege nubwo nawe uri kugenda winyagambura nyine wirwanaho ukarasa n'imbunda ariko kurwana n'umuntu uri gukoresha indege uwo uri gukoresha imbunda isanzwe ntabwo biba byoroshye m makumyabiri na gatatu bagiye batangaza ko nabo bafite amadurone bakoresha ariko dorone za mk3 meyibi ko bakoresha bafata ibipimo bafata ibipimo by'ahantu bashobora kurasa cyangwa se ibipimo by'aho umwanzi ari kugira ngo babe bahamennye cyangwa se babe baharasa cyangwa se babe bamenye uburyo bitwara nta ni amakuru afatika turumva ko emukunyaratatu nayo iri kurasisha dorone nshobora kuba ntanizigira ubwo rero na gatatu amakuru ari kuvugwa ko bayirasheho ibisasu byinshi gusa gusa nanone ntitwareka kuvuga ko emukunyaratatu nayo yagiye irasa mu bice bigiye bitandukanye ndetse no mu bihe bitandukanye yewe n'uyu munsi ntabwo yicaye gusa kuko nayo iri kugenda ibasubiza kugira ngo twajye tubona amatangazo menshi agaragaza uburyo eeuu makumyabiri na gatatu yahanuye za dorone za efuperi ndetse abasirikare ba efuperi ndetse nabo bakomeje kugenda birwanaho mu buryo bugiye butandukanye bagaragaza ko nabo bafite imbaraga nabo bafite ububasha bwo kurwana bafite ubushobozi wenda turaza kumenya ibikurikira uyu mutwe n'ubundi wa emutiyeni na gatatu urwanya ubutegetsi bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo ngira ngo mbese yashize nibwo amakuru yagiye hanze avugwa avuga ko hari abasirikare babiri bayo bakomeye bishwe ni abakomandazi bishwe tariki ya cumi na gatandatu mutarama bibiri na makumyabiri na kane bakaba baraguye mu gitero n'ubundi cyangwa se mu gico batezwe n'ingabo za leta ifaridese mu kiganiro rero umuvugizi w'uyu mutwe mu bya gisirikare imeja wuri ngoma yashimangiye ko ibi byakozwe na leta ya kinshasa ifatanyije n'abafatanyabikorwa bayo muri iyo ntambara n'ubundi barimo muri abafatanyabikorwa ni fdr Wazarendo ni abarundi ndetse na sadek meja ngoma yavuze ko kandi kuba ihuriro ry'ingabo za leta rikomeje n'ubundi kubarasaho ari ikimenyetso cy'uko ridateze kwemera kuyoboka inzira y'ibiganiro bityo ko iyo mu makumyabiri na gatatu nayo yafashe ingamba zo zo guhorera abasirikare bayo babiri bishwe ndetse no kurindira umutekano wa sivire leta ikomeje n'ubundi aho buhumyi by'umwihariko kandi kuri bariya bishwe buri Ngoma yavuze ko baguye mu gico bateza ubwo bari bagiye guhumuriza abaturage nyuma y'uko bari bamaze iminsi baraswaho n'ihuriro rya leta ribarasa n'ubundi ribaziza gusa kuba hari abo mu bwoko bw'abavuga ururimi rw'ikinyarwanda b'abatutsi ati bariya ba komando bari bagiye guhumuriza abaturage ibyo yababayeho ni ukugwa mu gico cyangwa se ambuje ntabwo biduca intege kuko twe turi gisirikare giharanira impinduka ndetse n'impinduramatwara ni ibisanzwe ntabwo byaduca intege umunyamakuru yamubajije igisobanuro cy'ibyo banditse mu itangazo ryabo rivuga kuri ruriya rupfu rw'abakomanda babo by'umwihariko aho bavuze ko ubutumwa leta ya Kinshasa yaboherereje babwakiriye neza maze asubiza ko ubutumwa ubutumwa baduhaye ni ubw'uko bashaka intambara abasirikare natwe rero tugiye kubasubiza iyo ni amagambo ya buri ngoma agaruka ku kuba kandi emukunyamitende ikomeza kuvuga ko yubahiriza ibikubiye mu masezerano y'agahenge uyu mutwe uba n'ubundi utarashyizeho umukono miryango ngoma yagize ati twe turi gisirikare cyubahiriza ibyo dusabwe twubahirije gahunda y'agahenge twasabwe ariko mu gihe turi kubyubahiriza nibwo n'ubundi batugabaho ibitero baratwicira ababyeyi baratwicira inshuti n'abavandimwe muzi ko twe emu makumyabiri na gatatu turi gisirikare cyubaha tugira ikinyabupfura ntidushobora gusuzugura iby'umuryango mpuzamahanga uvuze yavuze ko kandi iby'aka gahenge rero batashoboraga kubirengaho kuko kasabwe n'ibihugu bikomeye nka amerika umuryango w'uburayi ndetse n'abakuru b'ibihugu bya airtel ntishobora n'ubundi kubasuzugura ntidushobora gusuzugura bariya bakuru b'ibihugu atari ko biragaragara ko leta ya kongo yitabikozwa yikomeje n'ubundi gusuzugura abo bose yasuzuguye abo bakuru b'ibihugu inasuzugura umuryango mpuzamahanga yagarutse kandi ko ku buryo leta ya kongo bahanganye ari leta yakomeje kugaragaza ko igamije kwica abantu bose bavuga ikinyarwanda ndetse ko ititeguye kuyoboka inzira y'ibiganiro ahubwo ikaba ikomeje kwica abasivire ndetse no kubasenyera ibikorwa remezo nk'inzu abasanzwe batuyemo ndetse n'amashuri aravuga ati turavuze ngo ntituzabyemera tugiye kubasubiza bajya buri ngoma kandi muri iki kiganiro nasabye abanyekongo bose bahunze ihuhutirwa bakorerwa na leta ndetse n'abambari bayo guhunguka bagataha bagasubira mu byabo ndetse bakiyunga ku ishyaka rya efusi ariyansi furere congo kugira ngo n'ubundi bafatanyirize hamwe gushaka igisubizo ikibazo cy'umutekano muke urangwa muri kiriya gihugu by'umwihariko burasirazuba bwa repubulika n'ubundi iharanira demokarasi ya kongo muri kongo urumva ko ibintu bitoroshye ntabwo byoroshye rwose ni mu gihe kandi imirwano ikomeje iyo imirwano yaje kugira ngo uyu munsi habaye imirwano ikomeye yahuje n'ubundi sadek fade se wazarendo abarundi abo bose bateranira kuri e makumyabiri na gatatu ibi kandi bije mu gihe n'ubundi izi ngabo za sadek bari bamaze iminsi batangaje yuko batangaje ko ngo bazambure emu makumyabiri na gatatu uduce twose yafashe mu burasirazuba bwa kongo barabitangaje barabitangaje emu makumyabiri na gatatu nayo ikagira iti ntabwo muzigira mufatana santimetero n’imwe imwe muyitwambura ngira ngo ku munsi wo habaye imbere tariki ya cumi n'umunani habaho kurasana gukomeye amasaha menshi pe ariko muri uko kurasana nta n'umwe wigize isi isura undi emu makumyabiri na gatatu ntibigeze bayitsimburabu ngo bayisubize inyuma cyangwa se nayo ngo yavanse igi imbere imirwano yaje kugera yirahagarara nta n'umwe uvuye mu birindiro bye yego uko biri ntihabuzemo abasirikari bapfuye haba ku ruhande rwa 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 leta ya kongo cyangwa se na basade ndetse no ku ruhande rwa emu makumyabiri na gatatu ariko ntabwo bigeze bayitsi isi emu makumyabiri na gatatu nayo yakomeje kugenda nyine itsinda na rivuguti natwe tugomba kwirwanaho tugomba kwirwanaho rwose kuko natwe turabasirikara hanyuma ndi gusoza izi nkuru zari zigezeho mu kanya gato nababwira ko ku munsi w'ejo ku munsi w'ejo ni itariki makumyabiri mbere bibiri na makumyabiri na kane hateganyijwe irahira rya felix antoine chisekedi perezida wa tori we kuyobora repubulika y'idemokarasi ya kongo muri iki gihugu rero hakaba hahamagajwe imyigaragambyo simusiga ku munsi w'irahira rya chisekedi ni kuri uyu wa gatandatu tariki makumyabiri mutarama abanyekongo bose bahamagariwe kuzindukira mu mihanda mu ntara zose z'igihugu ndetse no ku rwego rwa diyasipora kugira ngo bagaragaze ko bamaganye ibyahindwi kuva tariki makumyabiri kugeza tariki makumyabiri na zirindwi ukuboza bibiri na makumyabiri na gatatu kandi ko aya matora yabaye nta gaciro akwiye bamwe mu bari abakandida rero perezida nibo bahamagariye abaturage nibo babahamagariye abaturage gukora iyo myigaragambyo niryo shingiro ry'itangazo ryashyizwe ahagaragara rishyirwaho imikono n'abayobozi barindwi b'amashyaka ya politiki bari n'abakandida ba perezida by'umwihariko itangazo rwose rinini ndi kubibona ry'amapaje abiri n'imikono rwose ndabona delise sanga ipungu jakasenga yasinye ndabona ya anzum yasinye ndabona flank ya yasinye ndabona moise katumbi ya sinye ndabona martin fayul madidi yasinye ndabona matata ponyo mapon ya sinye ndavona setikikuni masud yasinye <laughs>

ni we niye muhumeko yaramutse muri repubulika y'idemokarasi ya kongo hanyuma tubagezeho mukomeze kugira ibihe byiza kandi mugire ijoro ryiza murare haryana